Mana turagushimye kuko uri Imana igira neza. Mana turagushimye ko waturinze. Mana tugushimiye ko warinze abantu bose. Mana ugaragare mu iteraniro rigiye kuba mu kanya, wigaragaza imbaraga zawe ziboneke. Mana uyu munsi ubushake bwawe tububone, kandi abantu benshi bakire, abantu benshi babohoke mu izina rya Yesu, amen. Karame Vivia. Muraho. Uraho neza. Ngenda nyamusa tujyana. Bangukaye dore twakerewe amasaha yageze. Ewe ndakabarwa gasigaye ari na gake. Uraho neza. Uraho. Uraho. Ese ashimwe. Ko nari mbukumbuye kanyagwawe. Ko twaburanye. Komera komera. Ese ashimwe cyane. Twakerewe ahubwo twihute tunyaruke. Uzamba wari uzunsure tuganire. Uzaze. Uzi ibibazo mfite. Ha, niteye ubwoba. Buriya rero nkubwire. Buriya uzi wa mudiyakoni dusengana. Kagira inkuru. Nzaba nkubwira ibyo. Ndakubwira ngo uzansure, uze nkubwire umva n'ibirebire. Uzi ko wari umaze iminsi itandatu. Kubona twenda kuhagera. Ubundi mbaciriye ku mayange. Nakubwiramo duke. Wa mugore we. Umva nagahoma mbona. None se ko mbona amakuru wayampaye, ariko nkawe nk'ubwo ngubwo uri mu biki? Nta nubwo urahagera, nta nubwo ujya umpamagara. Umva nkubwire. Wowe ko uzansura. Urumva? Ubundi rero. Amakuru arahari. Umva ya yandi atariho ivumbi. Ariko uriya mupasiteri nawe. Wese aroroshye. N'abadiyakoni be. Reka twegera gusenga. Nzaba numva. Iki gihe nta wamenya. Mana turagushimye kuko uri Imana ifite imbaraga. Mana ufite icyubahiro, bingiza umwuka wera kugira ngo umwuka wera wamanuka agaragare. Mana ubutware bwawe bugaragare muri iri teraniro Mana rigiye kuba aha ngaha. Ndakwinginze Mana kugira ngo ubushake bwawe bugaragariremo, wiyerekane abantu bakire, abantu babohoke, kandi abantu bongere kwambara imbaraga z'umwuka. Mana twingiye kugiye kubikora kandi ukuri bwigaragaze mu izina rya Yesu Kristo, amen. Aho torero ry'Imana ushimishijwe cyane n'Imana yuko Imana ifite imbaraga kandi Imana ifite ubutware kandi Imana ifite icyubahiro. Uyu munsi rino teraniro numvaga ndikumbuye cyane kuza kuribona, numvaga rwose abantu bari bubohoke, ndikumva imbaraga z'Imana ziri muri iri teraniro. Ra ba ra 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 da da. Mana n'Imana ifite ubutware n'ukuri. Ndumva abantu babohoka, ndumva imbaraga z'Imana zimanuka kuri buri muntu wese, ndikumva abantu bagiye kubohoka. Hari amasezerano ndikumva Imana igiye kuzana muri iri teraniro, abantu bagiye gukira, abandi bagiye kubohoka. Ndimo ndeba nkabona wowe, ndikubona Imana iri kwemera kuguha umukobwa. Hari umukobwa ugiye kubona, kandi uwo mukobwa arangije amashuri, kaminuza, kandi uwo mukobwa yigaga hanze. Uwo mukobwa afite n'imodoka. Amen. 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 Mu Imana icyubahiro. Imana ndikubona Imana igiye kubohora, ndikubona Imana ibohora cyane, ndikubona Imana ibohora, ndikubona Imana ikiza cyane. Nawe hari icyo Imana ibwiye. Imana irambwiye ngo hari umupfakazi, ariko Imana iguhaye amafaranga menshi kandi kwemeye no kuguha n'umugabo. Igiye kuguha amafaranga menshi ay'abandi babuze, wowe ugiye kuyaguha. Yihe icyubahiro cyane. Imana irari kubohora kandi mwese igiye kubagirira neza muri aka kanya. Mwese mwakira imbaraga kuko mugiye kubona ibyiza, mugiye gukira, bamwe mugiye kujya hanze, abandi amashuri mugiye kuyiga, mugiye kubaho neza kandi muzagubwa neza. Ndacyumva imbaraga z'Imana zimanuka cyane. Ndacyumva imbaraga z'Imana, ndacyumva kandi Imana iza gutanga amasezerano. Abantu benshi bagiye gukira, abantu benshi bagiye kubohoka. Ndimo ndabona Imana iguha amasezerano meza cyane. Imana igiye kukugeza kure, Imana igiye kukugeza kure rwose. Imana iguhaye inka nyinshi, waba umukene waba umutindi iguhaye inka, kandi noneho iguhaye no gukira cyane, iguhaye amafaranga, iguhaye no kujya hanze, iguhaye kujya hanze muri Amerika, ugiye kugenda mu ndege. Icyubahiro, icyubahiro kuko Imana imuhaye kugenda mu ndege. Imana iracyavuga ngo iracyakwambika imbaraga nyinshi cyane, ugiye gukira cyane rwose. Mwese mu muranga mwese mugiye gukira. Mugiye gukira, mugiye kubaho neza, nta mibereho mibi mushobora kuzagira, kandi mugiye kubaho munezerewe cyane. Ni Imana yavuganaga namwe. Haleluya, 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 haleluya. Shimye Imana cyane kuko Imana ivuganye natwe, kandi kuko Imana iduhaye amasezerano. Haleluya, haleluya. Mwumve ko rero amasezerano yanyu yose agiye gusohora, kandi ko Imana izabitwara mubitegereze mwihanganye, mwizeye kuko byose bigiye gusohora. Imbaraga n'amavuta. Amen. Mwumva rero shimye Imana, twasenga hanyuma tugatandukana tukava ahangaha mu butayu twaje gusengera. Amen. Amasezerano. Mana igira neza, ndagushimye kuko wabanye natwe, kandi kuko waduhaye amasezerano. Mana waduhaye amasezerano menshi, amina, kandi banezerewe cyane. Mana agendana nabo rero, kandi bakomeze, kandi uzakomeze kubarinda mu izina rya Yesu Kristo. Amen, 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 amen. Umukozi w'Imana rwose. Haleluya, amina. Oh, haleluya. Izabisohoza. Izabisohoza. Cyane. Tuzagaruka hano tuje gushima. Tuzagaruka hano tuje gushima. Tuzagaruka tuje gushima twese. Amen. Amen. Kwishimira hano hantu Haleluya, haleluya. Pastor Imana Yesu ni bwiza, Yesu ni bwiza. Tuzaza hano bidatinze, tuzaza. Haleluya. Ku musaraba Yesu yarangije byose. Ku musaraba Yesu yarangije byose. Ku musaraba we, haleluya. Ku musaraba we, ku musaraba Yesu yarangije byose. Yedu Mukristo nzahora ndiwe mu bintu byose ngeze kugupfa. Sheri wanjye, Sheri, sweet wanjye. Akomejwe n'amaraso. Ninde ukomanga? Ninde ukomanga? Se niwe mugabo mwiza. Tuvuye mu murimo w'Imana. Neza. Yesu ashimwe cyane. Himbazwe. Wiriwe amahoro se? Wiriwe amahoro. Aho ni karibu. Uragatebe mushike. Imana yabanye natwe. Yesu wabananiwe. Reka mpagurize nyabaze inkweto nazo. Cyangwa se ubwo ntabayanarushye. Yego wananiwe. Aho nabagiye hose. Reka mpambure. Nze gukora. Imana ibitageze rwose bayabaye natwe. Imana ni iyacu. Imana ariko iradukunda. Imana iradukunda yitugirira neza. Buriya ngira abakirisitu banyumva. Agira rwose nka iyo maze iyo ngeze imbere yabo rwose Imana ivugira muri jewe nkahanagura kano kavumbi kave. Ibitangaza rwose Imana ikihutira gukorana nabo. Imana ikabasezeranya ikabaha amasezerano menshi. Mbese Imana uyu munsi bayabaye natwe. None se mugabo mwiza, mwiriwe amahoro. Twiriwe amahoro rwose. Byagenze neza. Byagenze neza. Amateraniro yabaye yagenze neza. Imana yabanye natwe. Inyota ni kwishe. Inyota iranyishe cyane. Abazanira amazi nibura ubanza usome. Rwose ni byiza. Ubanza usomeho. Yewe nyamba nagukumbuye nkanakubura. Ariko kuko nzi umurimo uba urimo. Oya ni byiza rwose. Ukuri ntago. Umurimo dukora usaba imbaraga cyane, usaba ingufu, guhanura, kuririmba kugira gute. Mbese Imana iba yakoze ibitangaza cyane, twakoresheje imbaraga nyinshi cyane. Ubanza usomeho. Urakoze rwose, urankunda cyane rwose. Oya nubuse nikundiye umugabo ugira ngo nakundane. Byonzwe byakwishe. Chérie wanjye, ndagukunda ni ukuri, kandi nzahora ngukunda ni ukuri. Imana yakumpaye rwose dukwiranye, yarabirebye. Buriya nari naragusengeye, mfata amasengesho y'umunsi umwe, mfata ukwezi, senga iminsi 40, senga mbaza Imana, Mana wazampaye umugore mwiza unkunda, uzajya unyubaha, uzajya ungaburira. Ni ukuri banza winywera amazi. Kabanze nkwe rwose. Wari unaniwe ni ukuri. Wari unaniwe pe. Nibura biratuma uruhuka. Aya mazi rwose ndumva aryoshye cyane, sinzi ikintu washyizemo wagira ngo harimo isukari. Erega umugore ugukunda ntiyaguha ikintu kibishye. Wowe erega nicyo nakubwiraga, icyo umugore cyose aguhaye mukundanye ntabwo byatuma kimera nabi. Ndagukunda ntabwo naguha ibintu bibi rwose. Oya, bigaragara ko ari Imana rwose yabikoze ibishaka. Chérie wanjye urakoze rwose. Ushize inyota. Ushize inyota. Imana iguhe umugisha cyane, bigaragaza ko tuzarambana kandi n'abana rwose tuzabyarana nabo n'ab'Imana, kuko urugo rwacu rwubakiye ku Mana. Imana ariyo yavuganye nta satani ngira nta nyabingi, humura rwose. Mugabo mwiza se nakwima iki? Wihumurire. Ndahaje rwose. Imana rwose ni nziza. Ariko Mana yanjye, nukuri ni njye washatse kweri. Abandi bashaka abagore bakirirwa barwana, abandi batukana, gaha imigeri gaha ibipfunsi, ariko njye Imana ngirereza umugore mwiza unkunda, umugore umpakeya, umugore ngera mu rugo akamenya akampa icyo kurya, akampa icyo kunywa, akanyakira neza, akamfata neza inkweto akazihanagura, akanterera ipasi, akanyitaho. Imana yarakoze cyane rwose, ndishimye. Urimo kwivugisha? Ndimo ndivugisha cyane, shima Imana kuko Imana yampaye umugore mwiza. Kanicare no hafi yawe kandi twegerane rwose. Rega buri Imana yatugiriye neza cyane, nta mpamvu rwose zo kudashima Imana, ko Imana yagiye itucisha hejuru cyane. Ubu si icyo umuntu atavuga ni iki ukurikije ibitangaza Imana yakoze. Ndagukunda cyane rwose. Rero kubera ko unkunda nanjye nta cyatuma. Oya nibyo rwose. Nibyo rwose. Umurimo w'Imana utuje, humura. Nanjye ngiye kuwukora, ahubwo noneho ngiye kurushaho gushima Imana no kuba imbere y'Imana no kuba imbere y'itorero ryayo yampaye, kuko Imana yampaye umugore mwiza ntacyo ntazakora na kimwe. Imana nishimye cyane, no kuri Imana nishimye, yagize neza. Wabyerewe nzakunywa pasiteri harya ngo yarahanuye, izabisohoze nitabisohoze izabireke. Kanenywere kanyandekwe mushite wanjye. Karame karame. Uraho. Muraho neza. Amakuru. Sawa sawa. Meze ute? Ndaho ndashima Imana. Ndabona uri kunywa ka mu gitondo. Nari ndimo nsomaho. Zana twenywere. Nubundi zari zitararyoha zitaratubona. Mbe nyirarikobwa. Reka mbe nicaye mbe ngusimbuye. Nyirarikobwa. Nanjye ndyoherwa na ka mu gitondo. Niko kaba karyoshye akabyereka mu gitondo. Naho ubundi se meze ute se n'iyi minsi? Nari ndaho ndashima Imana. Wowe cyabona yo kurigura. Akareka umuntu arapfundikanya ubu uyu muryango ndawukodesha nkabona yo kunywera ndagira nte ntago naborera. Enda twinywere n'ubundi dayindi batubwiraga byose se. Ariko ubu nayivaho ngo ndayingwa mu gakiza. Oya ibihe ni ibingibi cya gitwe twarayobye rwose. Oya nzayiminina sha ibi bihe. Ba bantu baduhanurira batubeshya turategereza turabura. Uyu mwana nawe natumye intebe nuko nyine ndi iwanjye nta katwikomereze dusoma aka gacupa. Atubeshya akira isoni avuga ngo tuzajya mu mahanga akatubeshya, avuga ngo tubonye imodoka akatubeshya. None se kama umukobwa yambwiye ngo wize hanze nzarongora simfiri iwacu umugore ari bira ni ubutekamutwe twinywere kuko yaratubeshya ibintu byinshi. Ndabyibuka byose ibyo batubwiraga, bakatubwira ngo imodoka turayibonye situyibonye, bakavuga ngo inzu turayibonye ntituyibone, bakavuga ngo tugiye mu mahanga ntitujyeyo. Bana muraho bakristo. Muraho. Yesu ashimwe. Ese ibintu muri noneho ni ibiki? Twari turimo dusoma. Rero muyoboye ko ibi ngibi Imana itajya ibyemera. Ijambo ry'Imana riravuga ngo vino n'umukobanyi, hari inzoga zirakubaganisha kandi aberwa nazo ntabwo bagira ubwenge, none zirabashutse. Ntabwo bibuka se ko abakristo koko imbere n'amasezerano Imana yabahaye, cy'ukuntu Imana Njye mbabeshya navuganye n'Imana. Imodoka se hari n'igare mwari mukwiye gutegereza kuko Imana yari igiye kubisohoza. Ariko pastor reka nkubaze. Kwakira na Yesu. Igihe wampanuririye ngo umukobwa azaza yaraje. Aya mu izina rya Yesu wakwinywereye n'ubundi tumwihore. Wakwinywereye n'ubundi ko umva rero bavandimwe mugomba kwemerera Imana. Imana ikabayobora mukareka izi nzoga. Oya pastor inywere se watubwiye ntabwo n'ubundi nta ibaza aho mwari mugeze inkwe niyo mpamvu none se icyiza cyazo ni niyo mpamvu agera mu rugo ugasanga yabaye icyiza icyiza cyazo ni umugore akamutegeka ibyo yishakiye. Ugera mu rugo umugore akagutegeka, ukagera mu rugo ugasanga uri inganzwa. Inywere urebe ko utagera mu rugo ugasanga ari niko umeze neza. Uko niryoshye urayumva bari baratubeshye. Oya biriya twirirwamo baduhanurira ubuhanuzi budasohora, wabonye umumaro ari uwuhe? Ni uwuhe? Aya nzayinywa twinywere bariya n'abateka nzakunywa badutetseho umutwe tutarajijuka. Ariko wava kuri iri cupa ukajya hehe? Ngo tunywe icyayi, ngo tunywe ngo fanta, ngo tunywe imitobe. Pastor wakwisomye kandi uburyohe tutazi aho buri. Pastor mfasha basi nkuzanira agatebe tuganire we kugumya guhagarara. Reka mbe ngufashije rwose. Reka mbe ngufashije cyane rwose. Kazane ndebe. Ndibona kitegereza gusa. Ibyiza by'iryo cupa ntabyo uzi. Ibyiza by'iryo cupa wazabimenya. Reka tubikubwire. Reka zana agatebe ngo yinsobanure neza mbimenye. Gusa ariko nanjye amasomo nanjye yatangiye kugenda nyinjira rwose. Akiri icara reka hariya. Reka mbijugunye rwose. Icara twinywere. Ariko wa soma wowe. Oya soma wumve soma. Natwe twari nkawe urabizi. Akantu ni keza nanjye. Oya soma wumve. Niyo mpamvu utaha mu rugo wagera mu rugo umugore akagusuzugura. Wanyweye kuraka. Ariko uzi ko utanywa akagusuzuguye. Nta bukire. Nta bintu nari nunguka cyane. Ubwo nagiye nsenga ngira gute. Usoma aho wagera mu rugo ngira gute yakuzana iby'Imana kubita urushyi. Umva nkubwire. Ariko urumva ariko utarasoma umva pasiteri aragusuzugura. Umva nkubwire ugerayo ikintu akwatse cyose ugahita ukora mu mufuka ukamuhereza. Ariko mu bigaragara kano kantu katuma umuntu agira ijambo cyane. Aka rwose ngiye mungiriye inama nziza rwose. Inama mungiriye twe ko tuzinywa ngiye mungiriye inama nziza. Oya soma wumva uratabona avuga ijambo na kiriya kigore cyawe ugenda utera umugeni nta mategeko kongera kukuzanira. Kandi nugera mu rugo rimwe na rimwe ntiyananyumvaga. Niyo mpamvu kandi reka nkanabona mwebwe narebye mbona muri kugenda muhinduka. Ntiwumva aratakama impamvu atamwumvaga ni ukubera yuko mutubona amakote gusa. Nugera mu rugo nunagera mu rugo ntagira avuga ijambo ubone ko twumvikanye. Nugera ntagira ikintu akubwira uhite ukubita urushyi. Soma oya soma inywere. Oya soma inywere. Erega nywa nta kibazo. Iyi mpumuro rwose ni nziza. Gafite impumuro nziza nta wowe soma iby'isi twarabiretse tuzanywa unagera mu rugo n'ubundi ko ntacyo tuzagira ukubita urushyi inywere. Ako ni akantu k'abagabo rwose ijambo kora aho wa mugore reka gereranye wa mugani wa twunga ubumwe reka gende nanjye ngira ijambo nta mpamvu. Umva kuva ubu wa mugore wawe umbereye inshuti nziza reka mbasezera aho reka mbasezera bitigenda aho ukubita umuntu akinguza imigeri iki ni imigeri gutukana nyinshi cyane uburyo abantu batabimenye. Mbese urabona aho wagize ijambo ukabura icyo ukora ahita kubaha. Reka n'ibintu nabyo mbijyane bibike babibike. Sawa uzatubwira rero ejo uzaze tuzaba turaha tuzongera. Oya murakoze rwose muri abavandimwe beza. Ukora ibyo ngibyo ndabikora ubu ndetse mbikora munakinguza umugeri ka primus keza rwose ka primus. Oya nako inzoga ni iyi ni uhita ubirambika hasi ukinguza umugeri. Twinywere rwose kuko Kamane tumwemeye ni ukuri reka najya tubeshya ngo imodoka turayibonye igihe se urabona watanyweye, urabona watanyweye. Ubuse iyo modoka twari kuba tugenda tugatega amagare. Imodoka igihe nabereyeho nta n'igare, nzanywa inzoga ngo tugiye mu mahanga, twigeze tunarenga ku Gisenyi. Nzayinywa mpaka paka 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 nkugura ya Asa uyu mugore ubu ngubu araharira kubyo bahakinze ankomange rwose. Viviani, Viviani wa kagore we. Viviani ko katanyumva hanakomangiye mvuga wagira ngo koko nta jambo kuko tuba dufite, kuko baba babimbwiye aho mvuye babimbwiraga bambwira ko nta jambo tugize, koko nta jambo ko mfite maze kubibona koko. Pastor nanjye hari ako nabonye, hari aho mvanye imbaraga. Kingura. Viviani nta bya sheri. Oya sheri shirana n'agahararo ntacyo numva. Oya nari narayobye cyane, nta na kimwe ndimo numva ngewe. Oya reka ninjire, nta bya karibu ntabyo ndimo ndumva. Reka ngewe nageze mu bandi bagabo baranganiriza bambwira byinshi, noneho bambwira aho ahari umuti hari insinzi wa mugani koko. Mva wa mugore we rero mvuye mu bandi bagabo abandi bose twako babaga mu idini basengaga, ariko banyigishije ubundi bwenge. Ubu nasomyeho, namenye ibyiza aho biri, namenye amakuru no ku nzoga nasomyeho. Nasomyeho ubu namaze kumenya amakuru yuko wantegekaga reka nkabona dutunguka, ariko nabagezeho mbona babakize. Ahubwo ni ibitabo reka nabyo bishyize hariya bijye hariya. Oya ntacyo ndimo ndumva na gitoya. Nari narabuze ijambo, ariko ngubu ijambo ubu ndarifite, naribonye aho navuye naboneye ijambo. Ubu koko ijambo rihawe n'inzoga cyane, kubera yuko narebye nsanga abandi bafite aho bageze, barakize, bambaye neza, bameze neza, bagowe neza. Ntawe ngiye ngo ndi muri biriya ko nagakiza ngo turabanye ngo bigize gute. Oya ntacyo numva na kimwe, ntacyo numva. Ubu ninde koko ngo umugabo wanjye ngibiki? Oya ubu noneho rero ko nari mfite umugabo, ahubwo nawe ubwawe ndashaka ko mbikwigisha nawe bikakujyamo, ukajyamo nawe ukajya kugukareba ikiza nabonyemo hariya. Komana yanjye kuko hari icyo wavuganye nanjye n'iki gihe uyu mugabo byahe ntacyo wavuganye n'iki n'Imana. Imana ya hehe? Imana se yaruta ririya cupa nabonye, yaruta abavandimwe nka bariya, yaruta bariya abantu bagenzi banjye, inshuti nziza nabonye nazibonye zindutira biriya bya bindi byose. Naho biriya ni ukubeshya, uko mwabyumvaga ni ukubeshya. Nta bivuga ngo wagiye gusenga ngo wiyirije ubusa, ngo wagize gute, ntacyo numva na kimwe. Gusa uze kubitekereza wumve neza. Natekereza na rimwe ntacyo natekereza, ahubwo nawe kuva kuri iyi saha ndashaka ko nawe uhinduka ukaza ukaba uwanjye, ko ntabwo nzagukundira kuza mu rugo wombwira ngo uracyemera iyo Mana ngo umwami wawe. Jewe nabonye yanjye ahiri, ko nabonye aho ibyiza biri. Urabyumva niko bigomba kugenda. Kuko ni iki kimpinduriye umugabo gutya? Kuko umugabo wanjye yankundaga ubu kuko yahinduwe n'iki aka kanya. Urarira se urarira iki? Urarira se akabyeri, urarira pirimusi siboneke, urarira se kanyaga iboneke. Ahubwo wowe genda untumirize nanjye akabyeri kaze, kuko nakubwiye ko nawe ugomba kuza tukajya tugasangira, kuko nabonye inshuti nziza. Kuko ntacyo waburiramo, ntabyo wabutakamo, ntabyo wabuvugamo.